Mu myaka yashize hari ikibazo kimwe cyakomeje guhangayikisha ubuyobozi bwa Iran: ninde wari gusimbura Ali Khamenei? Umuyobozi w'ikirenga yari amaze imyaka 30 ayobora Iran, ariko uko yagendaga asaza niko ibihuha byagendaga bikwira mu gihugu, kandi hari izina rimwe ryakomeje kugaruka inshuro nyinshi. Ntabwo ari umunyapolitike rurangiranwa, ntabwo ari general, ahubwo ni umuhungu we bwite, Mojtaba Khamenei. Bitandukanye n'abandi bantu bafite ububasha muri Iran, Mojtaba yakomeje kwibera kure y'amaso y'abantu. Ntabwo akunze gutanga ibiganiro mu binyamakuru, ntabwo akunze kugaragara mu ruhame atanga imbwirwaruhame, ariko inyuma y'imashini benshi bemeza ko arimo guhinduka umwe mu bagabo bafite imbaraga zikomeye mu gihugu. Mojtaba yavutse mu 1969 mu mujyi wa Mashhad. Yakuriye mu myaka ya mbere ya Repubulika ya Islam, areba se uko agenda azamuka mu nzego z'ubuyobozi bwa politiki bwa Iran. Igihe intambara hagati ya Iran na Iraq yatangiraga, bivugwa ko Mojtaba yatanze umusanzu we nk'ubushake, maze yibonera imyitwarire n'umwuka w'impinduramatwara byashizeho ishusho y'ubuyobozi bwa Iran. Nyuma yaho yimukiye mu mujyi w'idini wa Qom, ari naho yize ibyerekeye kuba umweyerezi w'idini rya Shiite. Ariko imbaraga nyazo za Mojtaba ntizaturutse mu nyigisho cyangwa mu mbwirwaruhame z'uburyo bw'idini, zaturutse mu mubano n'abantu bakomeye. Mu myaka yose yashize yubatse umubano ukomeye n'umutwe w'ingabo zirinda impinduramatwara ya Islam, ari nawe mutwe w'ingabo ufite imbaraga urinda guverinoma ya Iran. Abasesenguzi benshi bemeza ko uyu mubano ari wo umuhesheje ijambo mu byemezo bikomeye bya politike imbere mu gihugu. Mu ntangiriro z'imyaka ya 2000 hari abagiye bavuga ko mu bantu b'imbere ko Mojtaba yarimo kwitegura kuva kera ngo azasimbure se, ariko icyo gitekerezo cyateje impaka. Impinduramatwara ya Iran yo mu 1949 yari igamije gukuraho ubutegetsi bw'izurangano cyangwa bushingiye ku muryango. Igitekerezo cy'uko ububasha bushobora kuva kuri se bukajya ku muhungu cyatunguye abenegihugu benshi, nyamara Mojtaba yakomeje kongera imbaraga ze buhoro buhoro, acecetse buhoro buhoro, kugeza n'aho izina rye ryabaye ridashobora kwirengagizwa. Kandi niba Mojtaba Khamenei abaye umuyobozi ukurikira wa Iran by'ukuri, byaba ari bimwe mu bihe bikomeye byo guhererekanya ububasha mu mateka ya vuba yo mu Burasirazuba bwo Hagati. Impinduramatwara yatangiye ihiritse ubwami, rero bishobora kurangira hashyizweho ikintu gisa nk'icya mbere cy'ubwami ndetse no guhererekanya ubutegetsi mu muryango.